njye nkiri hanze uba wumva nyine gutwika biryoshye, waraye imihanda Hahiye, waraye imihanda, waraye ubukenyere hanze. twagisenyi twagarutse, mbese ubonayo feelings ya mbere ibaho, ariko muribeshya gusenga nibwo buzima, noneho kuramya no guhimbaza Imana ndabibakumbuje. N'ubuzima Kuramya bwiza. nibwo buzima, uraramye ukumva ijuru rirafungutse, ugahita wibajije uko mu ijuru babaho, ngo mu ijuru bazajya bahora baririmba bavuga ngo urera urera urera. Noneho iyo uri kuramya neza neza, uri kuramya n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe Ubirimo. bwose n'ibitekerezo byose byagiyemo, ukagira ubusabane n'Imana, uhita uvuga ati mbara ku ijuru tuzabaho, ngo ndari ngiyeyo. Gusenga ni byiza, gusenga n'ubuzima biraruhura. Utarakizwa namwifuriza, apana kubona hari ukuntu ugera mu kibazo ukabona gukizwa. Inshuti yanjye byanze cyangwa ubona ubuza, akenshi ubuzima iyo bikwanga abantu benshi tubakira Yesu, ariko ntuzarinde ku buzima bwanga, imwakire ukibufite ubuzima, ukifite imbaraga, ukibasha kumubyinira, ukibasha kumukorera. Icyo nakifuriza abana b'abakobwa, kandi kubura umukobwa ukishijwe biraryoha. Akandi kantu gatonya, abantu banywa inzoga barakubwira ati njye sinashaka umukobwa wo mu kabari, tuzarange twikana. Icyo kintu cyantangaje, abantu benshi b'abahungu banywa inzoga benshi pe, tuba twose tubaziranye. Arakubwira ati hari uwangerageje wo mu familiye akajya ahora azima, ariko akabona wapi muhoza wapi yarahindutse, yasize na yazisiga hariya. Nkamubwira ati nta mutima w'inzoga nkigira. Kubera iki se? Navuga si gusenga. Ati cyangwa ntabwo wasengaga? Navuga ati oya, ubu ngubu mu byo nakarabye nabaye muhoza mushya, inzoga nacyari naziretse. migishya, ibintu byose narabiretse uhereye ku nzoga. Inzoga urumva mu nzi wanyu ntabwo wayanga, icyo kigaragara mpereye ku nzoga. Arangerageza ko twara nyine uwo mu rugo mu nzi imwe, arangerageza aza kubona ko ameza ngayo rwose nta mutima, aricara arambwira ati umwanzuro urafashe ni mwiza. Nubwo natwe turara amajoro twarara imihanda yabara abakobwa, ntabwo ugenda mushaka. Uburi jojo ni mukobwa umeze ute, uhagaze ute? Umaze kuba mukuru hari ukuntu ukizwa ugasiga utundi tunyuma kibiki, nanjye niko byagenze. Ni uduki wasize? Oya, tubwire. Hari ubu ni uduki ufite wasize jojo, ko numva ubyivugiye. Umunsi yepfo kubatizwa mu rugo hari hahiye barara banywa, umva baranyweye nk'imitsi ngayo, kandi navuye kubatizwa nawe urazimu ngawe ubusa koko jojo. Ariko nyine ryo kubwira ibiro 15 rwakiriye agakiza, ariko nyine ntabwo ariko kangiye. Ni ukuvuga buretse umunsi ubatizwa iwanyu mwaranyweye, nibwo mwanyweye inzoga nyinshi zishoboka? Wowe ntabwo ari nyinshi iwacu hahora gusa n'ubundi. Nubundi aho uragashya nawe uratwite, uranywa nabo baranywa nawe uranywa. Ndabigeze ngo nyinshi atari kundi urarambira iki? Urinywera. Numva agatima karacyariyo. Urinywera. Ariko urumva Demi Kenzi yarengejejwe igifite cya Kigali, Demi Seze, Demi Kompye, yemwe na ryari inzoga nziretse 2018-19 kandi nari nkiri umukristo, ariko utaririmba ujya gusenga, mbatizwa muri promosiyo. Nanone rero ubu mariye imyaka yose nitwa ko ntishishwe, ariko agakiza katandimo katakurimo, ariko izina gusa. Ntabwo wari wize neza, ntabwo nize neza kimwe, ntabwo wari wize umubatizo neza. Icya kabiri sinari ku Kigali, ni ukuvuga ngo hari nabo bajya bavuga ngo urakijije ugahita ukwera isoni ukavuga ati nkunda gusenga, gusa nakundaga gusa n'ubu ndabikunda, nkunda gusenga n'umutima wanjye wose. Aha, urakoze cyane Jojo. Rero wambwiye ko uri muri korali, ubuse nk'akaririmbo ukunda kajya kagufasha uririmba ukumva urafashwa n'akahe? Ngo natwe dufashwe abadukurikiye, nta karirimbo wumva waturemera watugenera tukumva uririmbe twumve ko n'ijwi nuko rimeze, cyangwa asanga ari nk'iry'igikono uhagarara ku murongo w'inyuma? Uhagarara ku murongo w'inyuma uririmbira ku murongo wa kangahe? W'imbere. Ufata mikorofone? Ufata mikoro? Nta mikoro bajya baguha, cyangwa ntazi hari, cyangwa nuko batayiguha? Ntibajya bayiguha? Waranyuze ukaririmbira no kw'imbere? Ngaho turirimba akantu twumve akaririmbo gato ushaka nacyo. Maze iminsi ndwayeho gatonya, ndwaye gripe n'agakorora. Ubu ntabwo byahita biza, ariko nakubwira indirimbo ikunda kumufasha.
none se ubwo ngubwo nta urwaye nyine turirimbire nk'urwaye turabyakira nk'urwaye nkahita mwikanga iyo umuntu arwaye rumva ijwi riva mu muhogo kandi maze iminsi ndwaye amanjini inkorora ariko ceca iminota tumaze tuvugana ntabwo urakorora none iminota tumaze tugiye kumara isaha tuvugana ntabwo urakorora nta nubwo ndumva witsamura none ndakubwiye ngo ririmba uti uracyabeshya mvuga ngo muri twa tuntu wisigira nako kubeshya waragasize ntabwo mbeshya ngaririmba twumve basi ko naniwe kubera kurwaye inkorora ndagufasha nta kibazo uririmba iyo wonzi ndagufa ndakwakira njye nta nkorora ndwaye reka nikubwire ahubwo indirimbo ni isengesho ryanjye ry'amanywa n'ijoro muri generasiyo ishimishije cyane ushobora kujya kumva acuranze icyambumbonyi abafite amacupa bayamanitse ushobora kujya ugasanga acuranze ngo sinagira ntashimye hose baravangavanga ubihuza gute rero kuba bacuranze indirimbo icyambu ya mbonyi abantu bafite amacupa bayakubitana bamaze no gusinda kuko mu mabuwate nyine abantu bamaze no gusinda bamenanaho inzoga abandi bambaye ubusa abandi bari gukora ibiki ntarondoye nawe uzi cyangwa n'abadukurikiye bazi izo ndirimbo ntago ari ukuba bari gutesha ahubwo izo ndirimbo z'imana agaciro kuzikina hariya kuko n'ubundi simpamya ko muri bo hari uri kumva iyo mesaje barayumva ayumva gute barayumva yasinze afite amacupa y'inzoga yasinze arumva gute iyo mesaje yabonye Pastor Julienne yatanze ubuhamya ko nakishijwe yakinije avuye muri buwate ariko ntabwo akijijwe muri buwate yagiye buwate yagiyagamo n'undi ayirimo avamo arasohoka atajya kwakira isi umwami n'umukiza icyo nkubwira ntabwo Pastor ntabwo Julienne ntabwo yakirijwe muri buwate nta nubwo yakijijwe kubera ko yumvise indirimbo zo muri buwate mu buhamya atanga sibyo yatangiye gukirizwa iwaye iwabo sibyo ntabwo mpamya ko yakirijwe muri buwate bivuga ngo rero ni ibintu bibiri twumve ibintu bibiri dutandukanye umusinzi uri gusinda wasinze uri kugwa n'amacupa utagifite n'ubwenge uri mu kabari urimo kubyina uri mu tubyiniro uwo nguwo niwe uri bwumve indirimbo ya mbonyi agakizwa oya ashobora kuyumva uzarebe iyo imbanywe inzoga simbizi urazinywa akantu kose akoze mu gitondo karagaruka akibuka cya cyambu akibuka za mbabazi z'uwiteka yumvishije ahari byamucanga avuga uyu munsi nanyweye nari muri buwate nanyweye nari mfite ikibazo mbyutse zinshizemo ikibazo kiragaruka byibuze akajya mu rusengero mushaka ko Yesu ari umwami n'umukiza ko Yesu agira neza reka njyemo njye kumva ko yangirimba cyangwa yumvishije ni icyambu yambereye icyambu akabitekereza akongera akayipurayinga akayumva agafata umwanzuro wo kujya mu rusengero yandirimba ikamukurura akagenda agiye kumva yajya yasenga akumva biri gucamo agataha akumva biciyemo akumva yaryohewe agize inyota ejo asubirayo reka ibyo tubyemere gutyo ibyo urabihuza gute no kumbwira ko umukobwa umukristo ukijijwe kuba yajya mu kabyiniro muri buwate nta kibazo biteye kandi icyo nakibazo natangiye nkubaza ngo ese wemeranya nanjye ko cyangwa wemeranya n'abavuga ko umukobwa ukijijwe w'umukristo atagombye kujya mu tubyiniro mu kubyina indirimbo z'isi mu tumwa buwate mu basinzi mu ki na bibiliya irabivuga iravuga ngo ntimukifatanye na mudanyije kwizera sibyo
ese igihe wagiye hariya bakagukubita amacupa ukavamo wakomeretse ni iki niki uko deja bari hariya nta bwenge bafite bari kuyoborwa n'icyuma sibyo dusiga tubyita icyuma ngo ni icyuma numva ariyo materime bazanye nsobanurira nshaka kumva n'abadukurikiye badukurikire batwumve ni gute ushobora kumbwira yuko umukobwa ukijijwe kuba yajya muri boate akajya kubyina nta kibazo ntabwo navuze ko agiye kubyina ashaka kugira akurikiye abantu b'abashuti be kandi akajya adasa n'abari muri boate akurikiye abantu b'abashuti be cyangwa ari akazi nyine abo bashuti be akurikiye icyo umva nkubwire ikintu nshaka ko tubwira abantu abantu dukeneye kumenya ubwenge sibyo no kumenya abo tugendana nabo uri kubyumva buriya abantu ugendana nabo umunyarwanda niwe wavuze ngo ihene mbi ntawe izirika y'inziza uri kwankurikira neza none se nimba abakobwa batatu b'inshuti zawe ari abanyakabari ari abanyabuwate aho kugira ngo wowe nta na rimwe baragukurikira mu rusengero ariko wowe bakurikira mu kabyiniro mu tubyiniro kubyina ibyo ntikumva bihura nsobanurira wowe urukumva bihura bishyire mu mwuka ukwiyoboye wowe ukuri kubyumva umbwire ngo ibyo bintu bibiri birahura dushobora kuba tugenda turakabaye cyangwa batatu sibyo ejo wagurekeza mu kabyiniro ejo ukamerekeza mu rusengero kagoye nkwereke ko usenga no mu kabyiniro akinjiramo nk'uko usenga yinjira mu kabari akinjira ahabereye igisope ntabwo rigarurwa n'abantu badakijijwe gusa nshobora kuba nkunda igisope ku wa gatanu kizamo nkakibyukira nimugoroba nkakiraramo nkajya mu gisope nkicara kuko baririmba noneho wa wundi udasenga urarunywa urarubyina nimba ariyo nshuti yanjye mfite tukajyanamo akabyinanga ahagarara nkamureba nkamurindira tugataha ejo zamara kumushiramo twagiye kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu dimanje arimekeza tugiye gusenga akazaba ngiye gusenga ngiye n'imyenda aririmbye aravuga urazi ko umuntu ashobora kubajya muri buwate anasenga bikemera icyo gihe noneho ugenda akubwira ati ufite izihe mbaraga zituma uza gusenga ukajya muri buwate nkavuga nubwo nkishijwe nza muri buwate ntabwo nkora ibihwanye n'ibyawe ijambo ntabwo tuba twambaye kimwe ibyonywa si ibyonywa nshobora no kukurindira tugatahana nkagutwara gukambakamba nkagenda nguhetse ariko jojo hari ibintu ukomeje kumbwira ntarimo kumva wowe wagiye muri buwate sobanurira abana b'abakobwa bo mu rusengero bakurikiye kino kiganiro batari bajya muri buwate duha ishusho yo muri buwate uko bigenda uko bitangira uko birangira na mbere yaho ukinywa n'inzoga utara ukizinywa ugenda nawe ukanazinywa hagashya ugatwika mugasohoka imyenda amajipo mwayatwaye ku mutwe sibyo abantu ishusho babanze bamenye ubuzima bwo muri buwate amajipo mu mutwe oya natwe si bitari byambaho ariko hari abazitwara ku mutwe bagasohoka ijipo yayikuyemo ngaho tubwire bwira abantu badukurikiye bahe ishusho yo muri boate noneho bumve ko ibintu uri muhuza bishobora kuba bihuye kuko byahura boate ni hahantu ujyamo wambaye nyine warinze watwitse mu yindi mvugo boate ntabwo wajyamo wambaye ipantaro wajyamo wambaye rumbiya oya ujya wambaye utuntu turi sekisi twiza utuntu turi sekisi twiza ubwo ni uduki uri gushaka kuvuga iyo uri kutuvuga nyine yo ntarakizwa ni agakanzu gatonya gafashe ikibuno cy'agasengeri cyangwa mbese utuntu turi sekisi nawe watwumva kubera iki nyine mwambara turiya tuntu iyo mugiye muri buwate abakobwa imbege ntarabyari kigali ntarakizwa niyo myenda izwi ya buwate kubera ko abahungu usanga bambaye nyine bisanzwe umuhungu aba yambaye tisheti cyangwa yambaye ishati cyangwa yambaye ipantaro isanzwe cyangwa ikabutura bisanzwe by'abahungu n'inkweto za supuresi cyangwa z'ingoza idono ku cy'abakobwa buri gihe kumva kuri bujye muri buwate mwambara turiya tuntu nyine bita ngo tubunuje twambaye ubusa mu gatuza twambaye ubusa mu mabuno twambaye ubusa tubwire ni ikihe kiba ubundi ni ikinyamukuru gituma umwambara iriya myenda iyo utarakizwa wumva iyo myambaro myiza ibaho wambaye minwi akamenyo kawe keza ushyizeho agakweto karekare uri makiye uba wumva nyine wambaye neza watwitse duhe detaye kuki wumva watwitse nyine kubera iki wumva niwambara kwa kundi ariko watwitse wumva ko imyenda myiza ibaho ok reka ngufashe reka wivuga ngo ni imyenda myiza reka tuvuge ko ariyo myenda abakobwa mwambara kugira ngo mukurure abasore cyangwa mukurure abagabo
niwambara ubusa niwambara gakabutura kadafatika cyane wambara kajipo bareba unama bakareba nika na mayo wambaye birasobanuye ngo wambaye neza none se nuko wambaye neza cyangwa nuko ushaka ko harabo uri buyobye uri bugushe ntagaruko wambaye neza utarakizwa ntarakizwa nibyo nyine turi kuganira ibintu waciyemo utarakizwa turaza kugera warakijijwe sibyo wowe utarakizwa birawa byambaraga nkawe kugira ngo bigende gute tuvuge utarakizwa wabyambaraga kweri iki ntago rengamije kuburabaga wa warugamije iki wabyambaraga nambaye neza n'ubuze sanga kundaga mirike none se kwambara neza no kwambara ubusa ibyo bintu birahuye mbira kwamba ku mpamvu zanje bite kuna yimuto cyane numvaga imyenda ngufera imbere umvaga ari kubera ariko hari n'abakecuru babyambara abakecuru bose zimavuza ukababona ari ari umuntu umukecuru w'abana batatu bane batanu yakagenda yambaye ubusa sikira ngo niyo vizio bakubwira aha yafasha amabere yose ayashyira hanze ku karubanda sibyo byo iyo mu byambaye mamushaka kugera kuki niki bamushaka kugaragaza aho ngana mvugiye abandi wowe ku giti cyawe uramutse byambaye ukambara n'utuntu tugaragaza amabere niki ukagenda mu muhanda wabushaka kugaragaza iki ntago nabyambara kuri iyo Jojo uyu kwigira umutagatifu nkaho nkaho utabikuye kuko ibi wabiciyemo ibi warabyambaye turuganira nk'umukobwa wakijijwe guturuka muri 2015 ariko mbere yaho byose warabyambaraga kandi na nyuma wenda rutwagiye wambara bitarafata neza sibyo hari n'abashuti bayo bakibyambara iyo babyambaye uba wumva bafite ihe ntego ko nzi ko hari abufite n'uwo mukigenda yewe umutima wowe yumva yambaye neza yatwitse niko bajya babwira Njye nyibyambaye numvaga nambaye neza natwitse nese urajya mu muhanda umusore nabibona se araza gukurikira ko nabankurikenganya ke nizo nimero cyangwa gire gute ashaka atufite amaguru meza cyangwa afite amabere meza akikomereza mu buryo runaka Okay reka tuve ku myambaro Jojo ubwo urananiye reka tuve ku myambaro ni ukuvuga ngo tujye mu yindi sura yo muri boate turi gutwara abantu mu ntekerezo tubumvishe uko muri boate yaba hameze sibyo tugire indi sura ibiri muri boate kandi tari nziza ku muntu w'umukristo boate ni kuzimu ni muyindi se boate ni kuzimu tubwire uko kuzimu tunyuriremo koko ubwira abantu babyumve kari kuzimu nimba uvuze ngo muri boate ni kuzimu bwira umuntu utabyumva mu magambo atanayibona mu mashusho abashe kubyumva ko muri boate ari kuzimu birangora boate zatandukanye kandi n'inyinshi ariko tubwira iyo yukuzimu kuko byose ni muri boate ubwo bifitanye isano biranasa biravukana tubwire ubwo urumva ko namaraso yabyo DNA zabyo ni zimwe za boate nimba ziramutse zibayeho tubwire boate ni iki kintu wumva kibi kiriyo utakwifuriza umukobwa w'umukristo kuba yajya muri boate boate uhereye kuzinyamira muri zo zanyemeje bwa turinjira nkandi hose cyo kimara kwinjira utona kugiye mu yindisi inyamirambo wenda aho aha hari boate winjiramo ugasanga no kugura ukanywa abantu bose mu barabyina mwese mukabyina wese abyina ko yishakiye uwo gukwase murabyina uwo kure hari murabyina uwo kwegereye waruhukicara iki none boate z'inyamirambo zo hari usangamo miliwari ubyina wiriba none nta ntebe n'imwe nari none ugasanga podium y'abakobwa bajya kubyina urabyuka twiga Nyamirambo twajyaga muri boate muri weekend none wasanga arimo podium habaga abakobwa b'abagandikazi rero bameze neza babaga bazi kubyina none byankuruye bajyaga babivuga arangiye ngiye kureba kijye kane yigishijwe nari nkishijwe agiye n'abahungu batanu twiganaga tujyayo twinjiramo mbona ni yindi se zetandukanye zo yagiyemo ntarakizwa nyinjiramo hono no harimo n'udutemura duturwane ariko urinjira ukicara hanyuma akoga barazaga saa mbiri bakabyina bambaye neza saa tatu byajyaga saa sita bakuyeho hahandi ubireba wowe ugasohoka ariko rugira isoni iyo uvuze ngo bakuyeho tubwire nk'ibikorwa ubonaga bakora nawe wumva kuko bibi byagutangaje bikagufunga umutwe ashobora kuvuza yambaye noneho atari na mini atari na ki nk'akabuci gatonya gato cyane kabonerana akaza akabyina yakora karitoma yamanika amaguru yagira gute hahandi yabyinaga abagabo kaza bagatinote none ashaka kubyina wowe ukagira isoni kuko naga ndi so mba ndi kunywa amazi cyangwa izo fanta njye narasohokaga
noneho kugera ngo bitegeza byajyaga saa sita ubwo nyine akabiyuraho noneho saa saba saa munani nyine utari mu mudu yawe uhita gutaha ukigendera. Iyo uvuze ngo akabeyuraho ni iki yabaga akoze? Tubwire Abanyarwanda tutari bwumve. Kubeyura iyo uvuze ngo akabeyuraho yambaraga ubusa agakuramo n'ikariso byagendaga gute? Ahasigaye ikariso nako kadafashije. Agakariso nako kadafashije. Iyo agafite amabuno biva ngo nta nubwo ari ikariso yabaga araga. Icyo gihe abantu basi Nyamirambo bareka mbere ya COVID. Bazaga noneho no gutambuka mu muhanda ubwabo baratambukaga ntabwo babaga bambaye mwese mukarangara. Bataga saa mbiri saa mitoya cyangwa saa moya basambuka kuri ripe bajya kwiguhura nabo cyangwa ugiye gusenga urahindukira ukabariye kuko nabaga bambaye nta soni bagiraga abagande bakuyeho noneho byageraga izo saa saba sangahe hasigayemo abagembo bataye umutwe sumbazanye n'abasore n'abandi bakobwa bategereje iki abakiriya noneho babaga bakuyeho basigaye tumaye twonye twadukoze isusi kinga kaza akabyina hariya akamanuka kazana umuhungu akamubyinisha hasi hejuru. Urakoze cyane. Ngaho rero mbwira Jojo. Nk'umubyeyi ko uri umukobwa umaze gukura. Ifate nk'umubyeyi. Cyangwa ifate nk'umukobwa mukuru ufite murumuna wawe ukwingayinga imyaka. Ibyo wabashije kubonesha amaso yawe. Nubwo wanze kubivuga mu mazina yabyo. Kuko biteye isoni nyine. Wakwishimira kubona murumuna wawe w'umukobwa asohotse yo mu rugo rukerera nawe yaraye muri boate. Aya. Wakwishimira se kubona umukobwa musengana munaririmbana nawe asohotse yo muri boate yaraye muri boate ngabyina kabone naho yaba atanywe inzoga atanasinze ntacyo yakoze. Wakwishimira kumubona asohotse aho hantu nawe winjiye ukabona ibyaho? Aya. Ako byatewe ko asohotse yambaye. Oya. Nushaka uvuge ko asohotse yambaye ikanzu rwose nk'iya mariniyeri y'abagore batwite n'indi munarizo ndende ariko nabonye abagore b'ubu ngubu batwite nabo basigaye bambara udukabutura n'utundi tuntu nk'utwo tugufi tugera ku nda ugasanga amakanzu ya mariniyeri barayaretse sibyo ngo nibigezweho n'ubusirimu mbo wowe ibyo bintu amaso yabonye yawe wanezerwa nuko umuntu twita ko ni umukobwa w'umukristo arakijijwe yamenye Yesu umwami n'umukiza ni umukobwa yubashye w'umunyarwanda tureke nabo baganda uri kuvuga washimishwa no kumwereka tureke iby'imyambarire agiye yambaye iby'uko aso agiye yambaye it's okay nuko asohoka yambaye iyo ntago bitureba wamwemerera ko amaso ye ajya kureba ibyo bintu oya naye byajyaga bimbaho nge nahagaraga urumva nagaragiye kureba ibyo bakwembara ibyo hari ugira amatsiko wavuze ngo mbwire umwana ukishijwe utabigeze boite yari abana bakuye muri ADPR bakuye mu gikiri batazi boate batazi byari byo nakabari batarakageramo ibajya imbajye gusohoka bajya nka ahantu nyine mu maranye cyangwa bakagenda hariya za simba abantu basokirano hari nyine bisanzwe uyu simba mwifuje nange urumva agiye kubera amatsiko yego bazaga mu ishuri bivuga nawe wagiye yo kubera amatsiko rero icyo nashaka kubwira ni iki Jojo urakoze ntago mutwe tubari tumeze gutyo ntago ari ahantu wakwifuriza ko abana b'abakobwa tureka abakobwa n'abahungu n'abasore bazi Yesu bazi Imana ntago ari aba ari ahantu wabifuriza kujya gutaramira sibyo ntago ari ahantu heza ho kujya kunezererwa none se ho kujya kwishimira ho kujya gusangira na bagenzi bawe cyo nakugiraga niki rero reka tugaruke aho twatangiriye kwavugaga ngo wanyumvisha gukuntu kuba wajya muri boate uri umukobwa ukijijwe nta kibazo kubera ko ngo n'umukobwa n'inshuti zawe zidakijijwe ushaka kubabwira ngo ejo muze mu nsuri none se ukurikije ibyo wabonye aho hantu muri uko kuzimu sibyo koko urumva wanezezwa no kuvuga ngo ngiye kubasura hariya hantu wabonye ukongera ugasubirayo kugira ngo nawe ejo bazaza kugusura cyangwa wababwira uti ahantu mugiye ndahazi ni nahabi navuyeyo sinzasubirayo ariko ndabinginze muzaze munsure mu rusengero murebe ese koko bya bintu byaguteye ubwoba nawe wabonye ukumva jojura byanze nk'umwana w'umukobwa ndetse mukuru hari igihombo wagiriyeyo cyangwa wabonye umwana w'umukobwa yagirira hariya hantu
ubona hari igihombo aba bana abakobwa bari mu tubari bari mu boate bari mu nzoga hirya no hino hari igihombo ubona bagirira mu rusengero baramutse baje mu rusengero none se aho waviriye mu boate ukareka kubyina muri boate ukaza ukabyinira mu rusengero duhe umunezi tubwire ishusho ubona yo mu rusengero aho ugiriye muri korali ukabusigaye ubyina uhimbaza uramya tubwire uko ubona bimeze gereranya ibi bintu muri boate muri cyo sinabyiye gusa nageze aho gahinda karangije yavuga uwa mwagiri wabo uwa mukobwa bagiri wabo agira ababyeyi bite nuko yambaye nuko ameze nuko yasinze ntangira kubyibaza nkajya mbyihura ko mu mutima nari mpagaze meze nka wawundi hari ukuntu isi kwizunguriza kakwikaragiraho ko nari mbiherutse numva numva kizanjye ngiye kureba ntabwo nakifuriza umuntu ajya muri boate cyangwa ugira amatsiko nk'ayanjye kujyayo gusa nabona impamvu nabivuze nshobora kuba ariko kazi ndi umudije kazanyinjiriza kandi nkijijwe niho hantu abivugiye abadije benshi dufite barakijijwe abwira ejo bundi yarabatijwe neza tuzareka akazi ngo ni uko bamuhaye akazi muri boate icyo nabivugiye ibintu wabonye mu izo weekend uvuga wabireba ku wa gatandatu ukabira ku wa gatanu ukabyuka ku cyumweru ukumva umeze neza ufite mood yo kujya mu rusengero ari amafaranga nayigira kuko nabana ari akazi nta kandi kazi nakora icyo gihe uwiteka wenyine uca inzira iyo ari akazi kawe wenyine iyo abonye ugeze ku rugero ufatika gushakaho arakubuza ntabwo we wabyirekesha kuko nta kazi njya wakoreye amafaranga iyo udasenga njye sinibaza ukuntu udasenga abaho ntabwo njya mbyibaza n'umunsi wa rimwe njya mvuga iyo nza kuba ntaragiye si umwami w'umukiza nkiri mu isi ahange yabahari bagiranye ahange yabegereye pe kuko iyo usenga ubasha kumenya amakuru menshi iyo usenga ubasha kwitwararika muri ubu buzima iyo usenga ugera no kwihangana kurenze mbese gusenga iyo imbwa babaye senga niko biri bivuga imbwa wishimye iririmba uvuga ngo imbwa babaye senga iyo usenga ububwira ngo gusenga nk'umwana aganira n'umubyeyi ariko ntabwo uba umureba noneho iyo ubabaye uricara byose ukabibwira yesu nyine ukabivuga urasenga ugasenga ugasenga mana ukareka ibibazo byawe kandi irabikemura nitabikemura ndaguhumuriza cyane si ibibazo ku muntu aho adasenga abaho uretse ko biterwa n'isi arimo gusa icyo nabwiye abana b'abakobwa gusenga ni byiza gusenga ni ubuzima gusenga biraruhura ni karibu mu nzu y'imana uzagerageze Welcome to